Sister, sister, umva se. Sister, umeze ute? Komera cyane. Komera. Ariko tuvuga ko mbona ugenda utabonana. Mbona ugenda utabonana bimeze bite? Ntabwo uri nyine. Bimeze neza. Azana asa neza kabisa. Siko nakamagara kanyirengagiza. Unsifura. Hajya gusifura ni bibi. Mbabarira. Mbabarira kabisa nyine. Ushaka iki nyine? Ko hari uri kumuhagarika, ushaka iki? Ya nyine agira ahuye n'akarifite rero. Kuri iri gare ryawe? Oya. Ahuye n'akarifite. Siko muri mwiza. Ku biceri turuwasa byawe wakoreye nimba atari na desa simbizi. Aya ntabwo ari tubasa gusa, ndafite n'ayandi. Wakuye he se? Mu kunyonga? Nakuye mu muhanda. Ego mwana. Ukuntu nkora n'amafaranga ariko. Desa. Komanda, ayo. Njyewe nkora n'amafaranga menshi cyane. Nese uyu ndebye ubona ibiceri ufite byamfashije? Mfite n'ayandi, nkwereke. Angahe? Ariko wahita unyemera. Oya. Ntabwo ari type yanjye. Ntabwo ngiye mvugana n'abanyonzi, ahubwo hatagira n'umbona ndi kumwe Ngo nuri nawe. inzobe nanjye ndi inzobe, ubwo ntabwo twaberana. Ibaze inzobe yanjye ku munyonzi. Iri gare maze ni papa waringuriye. Yego. Noneho se ni na papa wawe wari kuguriye kandi? Yarambwiye ngo uzagende ushake amafaranga. Amafaranga? Ngashaka. Uri kumva ufite amafaranga ku biceri turuwasa nimba atari na Nyine ngabishaka ko nzamuzanira mu kazana. Kazana. Genda uzashingira. Mfite n'amafaranga menshi ni ukuri, kandi ushaka wabyumva. Uzi se umukobwa wagukunda ni mama wawe gusa. Ese ubwo wagira akakuzi, ubwo nturi gusebya? Sebya nyine. Basi icara nk'akanyoni. Nkicara kuri iri gare ndimo? Icara nk'akanyoni ariko. Siko musuzuguye. Icara nk'akanyoni. Umva ariko nkubwire.